murongora arije bakunda ko we wa murongora ameza atya matakara yashinga nyine kugira ngo yumve ko we agatoba ke kari bugaragare hano kari gato ariko nanga kari gato cyane nyine kabagatereye ahangaha sibyo kugira ngo uwumve ko uri murongore iyi system nyine ni yagatoba nyine kagatoma ngo bya bindi rero bavuga ngo gitoba ngo cyose ngo bakirongora kimeze gutya hoya hari ushobora gushinga amaguru gutya ku mugore ntube wabona igituba kiwe nyine igituba cye ntuze kukibona ariko gihe yagize gutya amatako yiwe cyangwa se ibibero bye umugore iyo umurongoye ntagire iyi postere nyine uko yafata ku mano sibyo hano gafata ku mano yangize nyine akunama agasa nk'unama nyine hano akagera buri hano nyine haba ameze gukeganya afata ha nyizina akunama angaha sibyo ibyo rero ibyo byose ni posteri nyine ishoboka kuba yaba imuryohera kuri ako gatoba kagashokanwe sibyo hello guys nishimiye kuba ikaze kuri YouTube channel yacu ndashimira by'umwihariko mwe mwamaze gukora subscribe naho utarakora subscribe iki nicyo giye kugira ngo ukore subscribe kuri YouTube channel yacu uzajya ubona ibiganiro nk'uko ubyifuza cyane cyane nkunda cyane abantu bamuherere mu bihugu byo hanze bamutubwira ati muradukunda cyane mukunda ibiganiro byacu ya ibiganiro byacu ni ingirakamaro kuko bifasha buri wese kandi n'umuntu utazi ikintu ntabwo ariko aba yaravutse akizi agomba rero kukiga kuko ahangaha nta kindi natwe tuhabereyeho sibyo by'ingenzi rero nk'uko mubimenyere cyangwa se nk'uko mubizi tugenda tuganira ku biganiro bigiye bitandukanye ko none umunsi ngiye kwibanda ku moko y'ibitsina sibyo abenshi na benshi baba bazi ko igituba ari igituba uko cyaba kimeze kose ni igituba cyangwa se nk'ababandi batera comment batubwira ngo igituba ni igituba ngo uko wakirongora kose pfa kuba ari igituba ya ushobora kuba uzi ko urongora igituba ariko nyamara harimo ukuntu nyine ushobora kuba wakiryohereza cyangwa se nawe kikakuryohera icyo gituba urimo kurongora niyo mpamvu none uyu munsi rero tugiye kugenda tubiganiramo tugenda tuvuga igituba tuvuge n'uburyohe bwacyo ibintu nk'ibyo nizere ko muri buze gusobanukirwa by'umwihariko cyangwa se nk'abantu nyine baba bashaka kuvuga ati njye ndashaka ko muzansobanurira ku gituba cyitwa gatoma ati twumva ukavugaho cyane ariko ntabwo tubigeza dusobanukirwa neza dusobanukirwa uko icyo gituba ushobora kuba wakirongora gatoma rero murabizi umugore ugafite sibyo umugore ugafite ni umugore nyine uteye ukuntu tu abasekeje rero iyo urimo kumurongora hari igihe bakunda ko we wamurongora ameze atya matakara yashinga nyine kugira ngo yumve ko we agatoba ke kari bugaragare hano kari gato ariko nanga kari gato cyane nyine kabagatereye ahangaha sibyo kugira ngo uwumve ko uri murongore iyi system nyine ni yagatoba nyine kagatoma ngo bya bindi rero bavuga ngo gituba ngo cyose ngo bakirongora kimeze gutya hoya hari ushobora gushinga amaguru gutya ku mugore ntube wabona igituba kiwe nyine igituba cye ntuze kukibona ariko gihe yagize gutya amatako yiwe cyangwa se ibibero bye ukumva ko igituba cye nyine ushobora kuba wakibona ariko cyane cyane nko kugatoba kagatoma nyine niho wabona icyo gituba sibyo nkomeza kugomeza mbabwira iby'ibituba rero umugore wundi nawe ufite igituba cyitwa agashokanyo sibyo agashokanyo ako gatuba k'agashokanyo kagateye nk'agatoma ariko kubera ko bwose bari butuba ari buri mwayene agashokanyo rero kugira ngo kukabone ni uko amera gutya sibyo umugore iyo umurongoye ntagire iyi postere nyine uko yafata ku mano sibyo hano gafata ku mano yangize nyine akunama agasa nk'unama nyine hano akagera buri hano nyine haba ameze gukeganya afata ha nyizina akunama angaha sibyo ibyo rero ibyo byose ni posteri nyine ishoboka kuba yaba imuryohera kuri ako gatoba kagashokanwe sibyo niho iyo posteri ishobora kuba yamuryohera akumva ko iyo posteri yo imuryoheye ya mu gihe rero tuba turi kuvuga ku moko y'ibituba hari n'ikindi gituba nyine kiba kirenze kandi kitana kinaryoshye ariko cya gituba nyine abenshi na benshi bakunze kuba bazi nk'igituba nyine cy'injoma sibyo
gitabo cy'injuma nyine kunshobora ko wanakirongora nacyo. Gitabo cy'injuma ni igitabo nyine kiba kidazuye cyane pe ukumva ko kiryoshye nawe ubwawe nyine ushobora ko wakinjiramo kandi kindi kiba kinabyimbyemo mu bugari kirabyibushye. Sibyo kiba gifite ipfupfu ukumukoro. Rero kugira ngo we umurongore twahereke tuvuga ati buri wese ntago wamenya posteri imuryo heri yariyo niyo mpamvu rero tuba tuvuga ati iyo ariyo yose ntago ariko iryo hera ku gitoba sibyo hari igihe abakunda yayindi nyine we nakubwiye guhera kare ariko ku icyo gitoba nyine cy'injuma cyo umugore ugifite murabona ko ari difference ashobora kurekura amaguru kamwe kagashyira kandi akagashyira kuko aba yumva ko ari nk'isorori afite sibyo ameze nk'ari isorori nyine afite kandi urabizi ko iyo ushika kubika ibiryo byinshi ubibika mu isorori sibyo ubwo rero ubigenza gutya rero iyo urekuye gutya urabona ko posteri twaherekare tuvuga iyi ngiyi difference na ka kandi ushobora kubunda gutya ugafunga cyangwa se yayindi inyuma iyo ugeze gutya rero urabona ko haba hameze neza hakana umugore aragaramba si cyo iyo yageze gutya rero aba yumva ko buri kimwe cyose nyine yagikoze neza kandi ibibero byose bishyize hanze nyine bumva ko agatoma igituba nyine kimuryoheye sibyo agatoma rero irimo kukarongora kari difference n'igituba kibunda nk'ari sibyo ari abenshi nyine bakunda kuvuga se iriya posteri yo kureba inyuma cyangwa se yo kurongorwa umugore areba inyuma iryoha gute hari ukuntu ushobora kuba waryama nimba uryamye uku nguku ushobora kurongorwa umeze uku sibyo nimba uryamye uku ushobora kurongorwa noneho hari ukuntu usa nk'ugira gutya amatako urabona ko sinayazamuye cyane kuko nayamanuye gutya usa nk'uza gutya nyine umugongo hano hagasa nk'ahikamo gatoya sibyo iyo hitsemo gatoya usa nk'umanuraho gatoya ikibuno nyine ukakimwegereza ukumva ko urimo kumva imboro aho ngaho ni hahandi nyine wumva ko nawe ubwawe byakurenze sibyo ni hahandi wumva ko nawe ubwawe byakurenze hato nyine ukajya unacundamo n'amabuno sibyo iyo ucunzemo amabuno rero ukumva ko ibintu byose wabyibagiwe iyi posteri iba nziza cyane kuko burimo kumva imboro neza iyo izamutse rero ibasha kuba yagira nk'ahangaha nyine nyanguza turi ku mugongo umugabo nyine nawe akajya kwita ku mabuno sibyo iyo uryohewe rero nawe ugomba kumva ko ibintu bimeze neza cyangwa se waruhama amaboko hari ukuntu uryamamo ugasa nk'uryamamo gutya sibyo iyo uryamye uku nguku rero ibintu byose bimeze sawa ntago uba uvuga ngo niba kurongora ntago uri bwumve imboro imboro uba ugomba kuyumva neza kuko iyo uryamye kenshi na kenshi wumva ko ibintu byose bimeze sawa sibyo kandi unikoraho ibintu nk'ibyo biragufasha kuko ntago uzanga kwikoraho urindire ko umugabo ari uza agukoreho wenyine ntago byaba ari sawa kuko iyo urimo kwikoraho nyine wumva ko ibintu byose bimeze neza ariyo mpamvu abenshi bo bavuga ati umugore se cyangwa se umugabo iyo urimo kurongora igituba kiba gitandukanye n'ikindi uko warongora agatoma twayerekere tubivuga ntago ariko warongora igituba cy'ikibunda nkari ngomeze mbabwira nti hari n'ikindi gituba rero sasa benshi na benshi bakunze kuba bavuga ko kibasha kuba cyatera umwaka ese icyo gituba waba ukizi ni igituba cyitwa urukono sibyo ni kenshi tukivugaho pe ariko none uyu munsi nyine nk'uko mubizi turi buze kugisesengura nyine tumenye imiterere y'icyo gituba ukuntu ibimeze icyo gituba rero ukuntu kiba kimeze ni igituba nacyo ni kinini sibyo nacyo ni kinini kirabyibushye nk'ikibunda nkari nyine kiriya bavuga ngo kiba gifite ipfupfu urumva nawe ukabona ko ari umugore ushima imana umeze neza kandi afite n'igituba kinini ariko nyamara cya gituba wakirongora kikazana urufuro aho kuzana amazi kikazana urufuro sibyo iyo urimo kumurongora rero we hari n'igihe ushobora no gusohoka mu cyumba ntube wakongera kukinjiramo icyo cyumba ugafunga icyo gituba rero gitanga odeli itari nziza mu cyumba bigasaba ko nimba urangije gukora imibonano mpuzabitsina uri bufate parufe ugafonsa mu cyumba ntago ari byo rero ntago ari byo ibyo ngibyo kuvuga ngo uzajya ushobora ukuntu watandukanya igitsina n'ikindi bizajya ukurikiza inama zacu cyangwa se wumve ibiganiro byacu ejo n'ejo bundi
utere mu comment uvuge iti ngewe ntago nzigitubanje ndongoro uko kimeze mu nginama tubashe kuba twagira ariko kurongora igituba kikazana urufuro ntago ari ubuzima rwose nyamuneka no burwayi sibyo ubaye bifite cyangwa se utameze neza nimero zacu za telefone ziba ziriho nta kibazo twagiye tubahuza na muganga ubigenewe sibyo ukabasha kuba mwavugana cyangwa se mukanaganira kuko kurongora ukazana urufuro gutese wazana urufuro kandi abandi bazana amazi zana ububobere basi aho kuzana urufuro mu gitsina ibaze kuzana urufuro mu gitsina ni isabune se ntabwo ari isabune aba bari kurongora ahubwo baba baje kurongora igituba ariko niyo mpamvu igituba nyine kiba kimezemo ukuntu sibyo abenshi rero cyangwa se abo tugomba kujya tuganira everyday zashuti nyine zakadakurwaho tuzajya tugenda tuganira kuri buri kintu cyose kigiye kiguteye amatsiko ushaka no kugisobanukirwa urubuga rwacu ni rwa rundi sibyo shimira by'umwihariko mwe mwamaze gukora subscribe na utarakora subscribe iki nicyo giye kugira ngo ukore subscribe uzajye ubona ibiganiro nk'uko bifuza ikiganiro kiranagahoraho agapfundikiye nk'uko gatera amatsiko ciao ciao ndabakunda cyane.